uyu munsi giye kubereka isomo ryiza ry'ingenzi ku matelefone matoya angana gutya. Ubwo abantu b'abatekinisiye bakora electronic repair nibo ndi kubwira ahanini. Izi telefone zikunze kugira indwara yo kuba system charge, ukajya kuyikoresha bakagutereramo akandi kabuno kaga system charge ariko n'ubundi kajya yandika charging error. Abayeshi muhita mujya kugura igitanda, ariko ubu ntabwo ari ngombwa kugura igitanda. Ngiye kubereka ukuntu uyikora ikongera ikinjiza nk'uko bisanzwe utarinze kugura indi telefone. Keep watching. Ushaka kuyoherwa mu buzima, kora subscribe kuri J-Tech Empire, ubundi uryoherwe kandi like share. Okay, murabibona ko yanditse charging error. Ubu phone iyo igeze hano ntago iba igifite ubushobozi bwo kwinjiza umuriro ngo ujyemo. Noneho ngiye kubereka ukuntu turi gukora ino telefone yacu ikongera ikaba nzima. Keep watching. Namurika kuri phone burya ibigaragara bishoboka ndi kuyireba yose. Biba ngombwa ndamarika. Oya, hagarika. Ukuri batiri gusa. Umanure mu hepfo. Aya, porosezeremo. Kuramo blo witonze. Dukurikira akantu ku kandi. Isomo ni ingenzi. Mwibuka gukora subscribe kuri J-Tech Empire, mukanda like na comment kugira ngo utuntu nk'utu tw'ubwenge tujye tubageraho ku gihe. One adabodi ikuremo. Fate charge ucaginge. Fate play. Ndi kwigishiriza narayi. Ako cece uburyo bwawe se ushaka manura gutya shyiramo ndika. Kameramani mfite n'intoryi, urabona ko harimo 3 n'ibice 4. Okay, ubu hano bigeze igisigaye tugiye gufata ino regulateur tuyikuremo dushyireho indi. Urashyiraho amavuta yabugenewe kugira ngo kaveho neza, hanyuma nurangiza ufate gani akantu tugakureho, sibyo? Nibituma akazi kasarambirana n'umuntu ari kuyivugira akabona ikinyagana. Ahantu kaba kavuye ni uku nguku haba hameze. Hanyuma kamara kuvaho ufata indi motherboard iriho regulateur ukayishyushya neza witonze, ukayiteruraho neza ikavaho, hanyuma ukayitera indi motherboard kuri ya motherboard wakuyeho iya mbere ariyo dushaka gukora. Ukagashyiraho witonze, ukamakinga sure ko inzira zose zihura katariho nabi. Iyo urangije kugashyiraho neza umaze kubibona ko kariho neza, nuko kaba kameze, hanyuma ukongera ugacomeka. Okay. Iyo umaze guteramo ino regulator cyangwa regulateur, noneho
wabonaga ko harimo 3 n'ibice 5. Tugiye gucomeka noneho turebe ngo ino regulateur iri kuzana umuriro wa kangahe. Acomeka system charging nkuko bisanzwe, zane multimeter bimeze gutya, harimo amazeru. Niturangiza dupime tumenye ngo harimo umuriro ungana gute. Turashyiraho ground hano, niturangiza dupime hano. Uramo ko harimo 4 n'igice kimwe. Turapima hano, turashyira aha, dupime hano. Noneho jyana muri kamera, muri aho urabona harimo 4 n'igice kimwe. Noneho tugiye gufunga telefone yacu, hanyuma nyuma twongere ducaginge turebe uko bimeze. Ndabona telefone yatangiye kwinjiza, ntago iri bwongere kwandika charging error, ntago yakongera kubikora kuri kiriya regulateur ibiri kujyana umuriro neza uko bigomba kugenda. Namwe mubikore, ntazagira umuntu wongera kujugunya telefone cyangwa gucika intege zo gukoresha telefone ngo nabona hajemo charging error avuge ngo telefone yanjye irapfuye. Reka uzajya ujya kuyikoresha, haba umuntu ubikora wenda utabizi, nuko bikorwa n'umuntu wundi usanzwe azajya ajya kubikoresha abizi. Thanks for watching. Wakoze gukurikira video yose. Icyo usabwa ni ugukora subscribe kuri YouTube channel ariyo JTech Empire, ukatanga like na comment na share, ugatanga n'igitekerezo ukanyandikira muri comment aho hasi. Uramutse ubona hari ikindi kintu ufite ushaka ko nagufasha, ushaka kunyandikira kuri WhatsApp, nimero iri aho ngaho munsi kuri channel, nimero yanjye iriho. Thanks for watching. Duhure muri video y'ubutaha.